nabonye kuboko kwawe abavandimwe n'inshuti bandetse nabonye kuboko kwawe umuyaga w'ishuheri nabonye kuboko kwawe abavandimwe n'inshuti bandetse nabonye kuboko kwawe ndiririmbinjemo nyine ndayandika ndayivugisha mama arankosora turayifora ndashima cyane Afrimax kuba yaradusuye bwa mbere ikaba yongeye kugaruka Imana ibahe umugisha kandi nshima n'abantu bose ku nkuru ya mbere baduteye inkunga Imana ibahe umugisha nuko nuko kandi mbifurije amahoro kakazi kenshi kandi gakomeye uyu munsi twaje kugakorera hano igikondo nitwa Innocent Valentin muhirwa wa muringa wewe witwa nde ese uwakubaza ngo ejo igihe nk'iki ngiki uzaburihe uzaburi gukora iki wabisubiza mu buzima bwacu bwa buri munsi duteganya byinshi ariko byose tubigeraho kubera ko tuba tugifite ubu buzima ni nayo mpamvu iyo ubonye uryamye ugakanguka ukiri muzima ku mutima wawe ugikanguka ikintu cya mbere burya no gushimira Imana ukabikora ndetse ku buryo niba hari n'uwo mwararanye adashobora kumenya ko yigeze ushimira Imana kubera ko uwubwira ari imbere muri wowe ntabwo akeneye abahuza ako nagaseke ubushize twarabasuye aba basore n'inkumi turi kumwe ahangaha n'abana bafite impano ikomeye cyane yo kuririmba ndetse harimo n'umukarateka ubaha twicaye nta wadukoraho kuko uyu musore yahita muhindira kure uyu munsi twifuje kongera kubasura nyuma kubushize twari twabasuye kugira ngo tumenye ese ya mpano yabo irakurite ndagira ngo batwibwire mu buryo bwa hanzi batwibwire mwese muyaga wishuheri nabonye kuboko kwawe abavandimwe n'inshuti bandetse nabonye kuboko kwawe muyaga wishuheri nabonye kuboko kwawe abavandimwe n'inshuti bandetse nabonye kuboko kwawe nacyo nzaba kuko wanciye imanzi mu biganza byawe nacyo nzaba Reka batwibwira amazina noneho nyuma yo kutwibwira mu buryo bw'abahanzi. Tubwire rata amazina ninde? Amazina nyandwa se Oziana. Uwase Oziana. Yego hanyuma kandi ndikumutana na Stephane cha Francine. Yego. Amazina yanjye nitwa Ibyikora Frank. Ibyikora Frank. Amazina yanjye nitwa Ndiho kubwayo Fabiola. Ndiho kubwayo Fabiola. Nje tubakunzi ba Afrimax TV. Murabizi ko hirya no hino hari abantu bafite impano zigiye zitandukanye ariko kenshi na kenshi ugasanga babuze uburyo bazigaragazamo. Niyo mpamvu abana twabasuye ukubicaranye ni nako bakurikirana. Guhera hariya niwe mukuru hagakurikiraho Oziana niwe mukuru Fanny agakurikiraho Frank agakurikiraho hamwe na Fabiola. Ubushize baraturirimbiye neza cyane. None uyu munsi twagarutse nubundi. Fabio
Reka wenda bari wowe mperaho. Aka karirimbo se mwagahimbye ryari? Nge nago narindiyo nabangaho bari bari. Eh nibo tubwire reka pani dusobanurira karirimbo mwagahimbye ryari? Indirimbo twahimbye ku itariki 17 z'ukwa karindwi. Yego. Buri buke turi bujye kuyikora. Yego. Naricaye numva ndiribinjemo nyine ndayandika ndayivugisha mama arankosora turayikora. Oh, ni wowe yanditse? Okay. Mwayise? Ntacyo nzaba. Ntacyo nzaba. Kubera iki mwayise gutya? Ni ubuhe butumwa burimo? Okay, murakoze. Nko muri ibihe turimo bya COVID hari abo byashigishe aho byakozeho nyine. Bashaka kubabwira niba nyine COVID yagukozeho nyine biragaragara cyangwa se nibigaragaye ko we kuri wewe urabona bigaragara. Bashaka kubabwira ko igihe wageramo icyo cyose. Imana ikigufiteho umugambi ntacyo waba. Ntacyo waba. Muri make n'indirimbo mwaririmbiye Imana. None se ni iyo ndirimbo yonyine mufite cyangwa haba hari n'izindi tutaramenya? Niyo ndirimbo dufite yasohotse ariko turi gukora na album. Yego. Muri gukora album. Album murateganya kwizabiriho indirimbo zingahe? 12. Ubu hamaze kuboneka zingahe? Ubu hamaze kuboneka enye. Enye. Okay. Mwagiye muri studio? Twagiye muri studio. Ifite n'amashusho yayo cyangwa n'amajwi gusa? N'amashusho nibiba neza n'umunsi ari busohoke. Aha. Muzahitemo bitumenyesha kugira ngo tuze no kuyireba. Aha, Oziya tubwire. Nawe ubusanzwe uraririmba kuko ni ubwa mbere wowe tunagusanze mu rugo, akenshi twajyaga tuza dusanga udahari. Wabaga uri hehe? Hanyuma kandi unatubwire niba usanzwe uri umuririmbyi. Nabaga ndi mu rugo tu. Wihishe? Oya, naga nihishe. Okay. Ubusanzwe uraririmba nawe? Yego. Koko. Iyo muri mu rugo mudushushanyirize, iyo muri hano mu rugo muba muri gukina utuhe dukino, ese mufata umwanya ryari wo kwicara mugahimba? Iyo turi mu rugo nyine turabyuka mu gitondo tugakora akazi, nimugoroba twicaye hamwe nyine tucicara tukaririmba, akaribwo tunatangira no guhimba. Kweli. Hari ukuntu iyo umuntu ari nko gutambatamba mu rugo, ari nko gukora uturimo runaka, ashobora gutera nk'akaririmbo. Ese iyo ugateye n'abandi bahita bakwikiriza cyangwa umwanya wo kuririmba uburu kwawo? Ajya nyine niyo yumvisha yizi nawe araririmba. Mu rugo se babashyigikira gute, babafasha gute kugira ngo mubone uwo mwanya wo kuririmba ndetse no kugera muri studio? Mama nyine niwe udusidikira. Noneho nyine iyo dushaka kuza kuririmba wenda tugakora akazi kamwe, noneho akandi akaba yakadufasha tukajya kuririmba. Yego. Kujya muri studio ntabwo ari ibintu byoroshye. Amafaranga ese ni mama n'ababyeyi bikora ku mufuka? Ese haba hari abandi batera nkunga wenda babafasha kugira ngo mushobore kujya muri studio kuko ni ibintu bihenze? Mwebwe mubigenza mute? Twebwe nyine dufite umuntu udufasha. Umuntu wemeye kudukorera album arahari. Yego. Okay. Studio yitwa Umushanana. Ni studio yitwa Umushanana? Ibahagana he? Iwa Kimironko. Ok. Uwo muntu yiyemeje kuzabafasha ku ndirimbo imwe cyangwa na album yose, hanyuma album yarangira bikarangiriraho, cyangwa muzakomeza mukorane kugera mu gihe runaka mutaramenya? Ntabwo twebwe turabimenya, ariko nyine album niyo turi gukora. Ok. Arabakurikiye kuri Afrimax TV aka kanya, uwo muntu ujye ubafasha, mugire ikintu mumubwira. Fra, nawe wagiye muri studio? Aha, arabakurikiye, ngaho ugire ikintu mubwira. Buri wese aragira ikintu amubwira. Yarakoze kubwa buri kimwe. Kubona umuntu we wakemera kugukorera album yose ni ikintu gikomeye cyane. Turamushima twese uko turi aha. Yego. Aha, Fani, waramubwira iki?
ngeze namubwira nyine yarakoze kuba umuntu yakemera gukorera album yose nta kiguzi ari ibintu bikomeye kandi album iravuna namubwira yarakoze aha wasi yahora mubwira kandi cyo namubwira ni ukumushimira Imana imuhe imigisha myinshi kandi ahakura Imana yasubiza yego yego Fabio wowe nta kintu ufite ugiye kubwira uyu muntu ubafasha kujya muri studio njyewe ndamushimira cyane Imana imuhe umugisha imuhe n'andi mafaranga menshi rwose ntazakene ntazakene yego sha aha noneho reka twiyinjirire mu rugo sasa turebe barabyutse mu gitondo Oziana Fanny Frank ndetse na Fabiola no tuhe turimo iyo mu gikangu iyo mu kibyuka mu gitondo nk'abana bari mu rugo no tuhe turimo muhita mutangiriraho gukora reka duhere kuri Oziana dewe umurimo nagira gukora ndabyuka nkakubura ubundi mwose byombo mwateka ko numva byose ubikora wenyine se kandi hari n'abavandimwe bakabaye bagufasha Fanny ubanza mutajya mufasha Oziana oya kweze tuba dufite nyine mu rugo tugira ibyo twa ibyo dushinzwe nyine nk'uko umuntu ajya ku kazi afite ikintu ashinzwe rahira sha aha wowe ushinzwe iki njye nshinzwe amasuku mu rugo nyine no gufurira abana ubuse Frank na Fabiola fra bajya bagufurira umuntu w'umugabo se ndemesera ubwo se ndemesera kandi Fanny avuze ko mu byashinzwe no kugufurira birimo ndetse n'abandi bana ahubwo aramutse nabonye mu mwenda wanjye arawuma nk'uw'imesera erega umuntu w'umugabo ntese ubundi umugabo aramufurira oya ndimesera aha hanyuma wowe ubyutse uburi gukora uduki mbyutse Shana acha nini na kintu ukora ngende babana gusa ora bareba gute ushinzwe abana kubera ko ntago yajya kuzerera aramutse agiye babimbaza reka sha ushinzwe gucunga abana ko batajya kuzerera Fabio werata iyo byutse ukora iki mbyutse rimwe na rimwe Moropa toilet, douche. Ugakora amasuku yo mu rugo. Nakubura. Nahanze nakubura. Yego sha, turi kukubona uri gukubura. Ni gutyo ujye ubikora? Ubuse bakubwiye bati uyu munsi turashaka kurya ibyo Fabiola yatetse n'urugero. Njyewe? Ntabwo uramenya guteka? Njye ndabizi. N'Abafaransina baragiye ku ishuri rimwe na rimwe ninjye yatekaga. Ni nk'icyo uzi guteka Fabio tubwize ukuri yewe nzi guteka ubugari bw'imyumbati imboga ndi guhita nk'abantu uri gusonga ubugari kandi ukabunoza neza ako n'inyama nazigerageza rahira Fabio ntuvuze inyama reka duhere ushize safuriya ku mashyiga ugiye guteka inyama wenda bazitogosheje zahiye ugiye kuzidukarangira ubundi ukoremo n'agasosi keza tabwira ukuntu ugiye kuziteka urahera kuki ukurikizeho iki kugeza tubonye mere kuzironga hera wenda isafuriya ikigera ku mashyiga Ushira isafuriya ku mbabura ugashyiramo amazi kunyuguza inyama warangiza kuzunyuguza akazunyuguza gatatu warangiza ukazishyira mu safuriya ugafundikira zashya zamaje kuba ugashyiramo n'umunyu zashya zamaje nyine guhindura ibara ukazikuraho ugashyiraho isafuriya ugakaranga Fabiola ari kudutekera inyama yego ugashyiramo za nyama ugakatiramo inyanya cyangwa ugashyiramo sumati ukagaragura ugashyiramo nk'utuzi dukeya warangiza ugashyiramo amavuta mm.
ko muri guseka ibiryo murumva tutari buze kubirya biryoshye ra ntabwo bya biryoshye ni Frank ari kunyoshya ushyiraho isafuriya Frank ne ari kuza kanyoshya ushyiraho isafuriya wese uzi guteka Frank ugashyiramo amavuta ukareka amavuta ukabanza gashya ugashyiramo inyama arangiza ukazipfundikiye zikaba ziri kugira nyine kujya zihindura ibara warangiza wabona zamaje guhindura ibara ugakatiramo igitunguru ugashyiramo puwaro ugashyiramo magi ugakata inyanya mu gihe utegereje ko nyine ibitori irange ugatangira ugahita ushyiramo za nyanya wakase warangiza ukawupfundikiyeho gato wanazigaraguye ugategereza ukazita ufata ya sosi wafata isosi cy'amazi wari wamaje kuzitogosamo ugashyiramo ugashyiramo isosi cyangwa ugashyiramo amazi rwose ubundi kabyarangiye byatogota ubundi ukarya Fanny izi nyama Frank adutekeye urumva ari ko bimeze ziraryoshye aha Fabiola wese izo yatetse ntiziryoshye Fabio mu guteka baguhaye amanota make ariko rata wagerageje si Frank yaje kanyoshye Frank yatumye rata wari wibagiye amavuta ariko nanjye nibagiye guhita ukiramo umunyu Uburyo byaburagamo umunyu. Umunyu waburagamo ariko uyu nguyu yabicangacanze amavuta ukayashyiramo amaje gushyiramo amazi. None se gukaranga, iyo umuntu avuze gukaranga, se aba yashyizemo amavuta, yashyizemo n'igitunguru. Ntabwo se kuki utayavuze. Mbese uragarukanye mugashyiramo amavuta, ugashyiramo amazi. Washyizemo amavuta kabiri wowe niho wabyiciye. Ariko rero biraryoshye. Aha reka aho ngaho tuhave iyo bigeze ni mugoroba mwicaye muri ku meza wenda sina ni mugoroba da iyo mwicaye iyo mugiye gusangira n'ababyeyi mutubwire ku meza muba mwicaye gute muba muri mufite discipline imeze gute turagira ngo dushushanyirize n'ubundi Frank frat ubwire wowe nta mugabo ugira isoni iyo twicaye ku meza tugiye kurya nyine dusangira nk'umuryango yego tuganira murabanza mugasenga cyangwa dusengera mu mutima ubundi tugasangira yego rata isengesho tukaganira tugaseka niba hari abatera story bakayitera hari abatera igiparo bakagitera yego ariko tukarya ibiryo twumva ko twishimye mwishimye ni byiza cyane mbere yo kujya kuryama Fabio mubanza gufata akanya mukaririmba kugira ngo yanganzo yanyu ikomeze gukura ndetse n'imihogo igororoke mbere yo kujya kuryama njye ntabwo njya ndirimba Fabio n'ukuntu ubushize waturirimbiye kandi neza cyane cyangwa ntabwo uririmba mbere yo kujya kuryama njyewe nyine njyewe bahise banjyana mu mivugo yego sha imivugo yawe uyihimba ryari rero imivugo iyo ndi kuyihimba hari igihe mimba ku buzima bw'abandi nkarebera no ku buzima bwanjye yego sha nubwo ngo biterwa n'uko inganzo yagusuye harya Fabio umaze gukora imivugo ingahe ubwo ngubwo ibiri yawe bwite harya ninde ujya uyigukosorera mama ni mama ni byiza sha Fabio aha muri iyi minsi se mutari kujya ku ishuri Fanny ni utuye turimo muri gufasha mu rugo kugira ngo iminsi be yisunika kandi n'ababyeyi ntibabone ko mwabaye abanebwe
muri iyi minsi nyine uko akwasigaye hariho n'amaprogramme yo kwiga sometime hari igihe dufata igihe tukiga twamara kwiga nyine tugakora ibindi imirimo ya nimugoroba twarangiza nyine tukabona nyine tukajya ku meza ubundi tukajyana yego ni byiza cyane oziya harya ugamoka ngahe wowe Sine ya 4 mu mwaka wa kane wayisumbuye niri hese mukunda cyane Fabio nako oziya isomo nkunda ni mate mate uri umunyamibare rahira okay ufane wowe ku ishuri ukunda iri hese mo biology aha wowe ukunda iri hese mo Frank kandi ni mate Fabio ukunda iri he English noneho rero tugiye kwigendera mu bumenyi rusange sivyo twirebere dukeya kugira ngo byo nditwize ku ishuri tutazanabyibagirwa sivyo rata ndahera reka mpere kuri Oziana Oziya ministre w'intebe w'igihugu cy'u Rwanda hane wacu mu Rwanda yitwa nde ntawe zi hari umuntu umuzi ra muri mwebwe yitwa yego Yanjye koze kwa Johnson singa. Nabgariwe. Yitwa Dr. Edouard Ngirente. Ubwo akomoyise mukabika. Yego. Fabio. Umurwa mukuru w'u Rwanda witwa gute? Mukeceke ntihagire umukopeza. Eh Frank. Yego rata Fabio. Umurwa mukuru w'igihugu cyacu cy'u Rwanda witwa gute? Umurwa ni iki? Umurwa mukuru. Umujyi munini nyine cyane wa wundi Kigali. Ni Kigali. Nari kuba bariyo nsanga utawuzi kandi ari hutuye. Fra. Ubuse wenda kubaza kahera. Diregiteri w'ikigo wigaho yitwa nde Fra? Diregiteri w'ikigo ntabwo umuzi dore umuntu utazi diregiteri we ntabwo umuzi yitwa nde Fabio? Yitwa? Nawe ni umuzi ndamuzi yitwa aramuzi harimo gwa harimo gwa umurimo gwa nindera reka fana bafashe kandi mutigana yitwa si ababanje umukiza Andre nanje ni niryo nanje nari naritegerere umukiza cyangwa umukiza Andre ese gwa ko nta numvise mu fatire nanje nari Umukiza ntabwo nzi gutandukanya ariko ntabwo nabashije kurivuga ntabwo nzi gutandukanya direkiteri nande nuri aho umugore animateri oke ntacyo ninde uzi gutera urwenya muri mwe ngo aduterereho urwenya rumwe Fabien ubanza yatera urwenya nta n'umwe ufite urwenya hafa ngo ahita rudukubitiraho buriya no mu guhanga habamo no kunyuza mukaruhura mu mutwe ugatera urwenya ugaseka kugira ngo inganzo nyine ibone kwiza kwaguka urwenya ni utuntu barabonye barumvishe urwenya ni bya bindi ushobora kuganiriza abandi bikabasetsa cyane byabayeho cyangwa bitabayeho cyamahe cyangwa bitabayo tetse nyakso tumbire nyakso ye kangira ko mbabwira ariko nakarebye muri filime ye umugabo winda nini n'umuntu n'ufite umutwe munini rutwe na roda umwe yabajije mugenzi we ngo none se ko mbona bameze umupira abakinnyi barakinnyi undi aravuga none se ko wameze ikibuga cy'umupira abakinnyi barakinira
Eh ubwo yarakikoreye ahubwo ku mutwe. Eh ubwo umwe yarafite uruhara? Eh. Undi afite inda nini? Eh. Apu. Eh urumva byabaye kimwe ku kindi. Shafra urakoze rwose. Urwo rwonye sinajyaga ngwibuka n'urwakera. N'urwakera. Yes, njuti bakunzi ba Afrimax TV rero murababona ababana beza cyane twasuye uyu munsi mu byukuri kugira ngo tumenye yanganzo yabo ubushize tubasura batugaragarije uyu munsi imeze ite ese iratera imbere gute murabyumva ko hari indirimbo bamaze gukora muri studio ndetse n'amashusho yayo yitwa ntacyo nzaba. Aha, reka rero tuganire n'umubyeyi wabo nawe tumenye uko ababana abakurikirana ndetse tunamenye uburyo ubushobozi agenda abukusanya kugira ngo mu byukuri iyi nganzo y'ababana itazazima wenda biturutse ku kuba hari igihe hari n'igihe habaho wenda ubushobozi buke cyangwa se n'uburangare birashoboka cyane ariko ababyeyi ngira ngo baba bizi kandi babakurikirana umunsi ku wundi mukanya gato cyane turaba turi kuganira na mama wabo Fabio. Ndagushimiye cyane nawe nawe urakoze baje dusura no kutuganiriza Fani wakoze cyane nawe. Yawe murakoze. Oziya wakoze. Kandi no kuri inganzo yanyu ikomeza itera imbere. Ndagira ngo aha. Reka muhaguruka hanyuma mama aze yicare hano atuganirize nawe atubwire ngira ngo ibindi byo tuzajya dukomeza tubasure turebe uko aho mugeze sibyo ra. Kandi mukomeze muhimbe n'izindi ndirimbo zibe nyinshi. Ubwo video turayitegereje n'amatsiko menshi. Okay. Kindi nane twababwira kwabasabaga badufashe ari ukuntu bafashe umuntu mu buryo bw'ibikorwa dukoresha amafaranga badufollowinge kuri YouTube channel yacu Afrimax Rwanda no kuri Instagram Afrimax Ranawa. Okay. Mufite YouTube channel. Hari abantu babyumvise ubivuga wihuta cyane ndagira ngo ubivuge gahoro witonze kugira ngo ubyandika amenye uko yandika. Okay, kuri YouTube channel rekaba ariho duhera ni Hori Masi Mercy Imoe Rwanda. Yego. Kuri Instagram ni Hori Masi nanone Mercy Imoe Ranawa. Okay. Ni byiza cyane. Iyo channel yanyu se yatangiye ryari? Yatangiye tumaze kurikodinga indirimbo nibwo twahise tuyishyiraho. Okay. Mushyiraho ibihe bikorwa? Urumva Fabiola afite imivugo ye, Frank yakina karate, nawe uraririmba ndetse na mukuru wawe. Byose muzajya mubishyiraho cyangwa mufite icyo mwayiremeye izajya ijyaho gusa? Kuri YouTube yacu channel kora ko nyine ni Horimasi turi group y'abantu batatu. Fabera nyine nawe mbanza afitiye ariko nawe nyine yagiye bizabiba ngombwa ko nawe tushyiraho. Ariko izo channel zacu zose haza hanyuraho ibihangano byacu rimwe na rimwe nyine dushyiraho n'ibya Fabiola. Okay. Shani byiza mwatekereje neza rwose. Okay, bakunzi ba Afrimax TV murumva rero uburyo bushoboka bwo kuba ndetse mwatera inkunga ababana bakizamuka bagifite impano zitaramenyekana cyane ariko bigaragara mu by'ukuri ko bafite akazoza wa mugani w'abarundi. Aho ngaho rero ni mujya kuri yo channel yabo nyamuneka mukande kuri subscribe kugira ngo tubashyigikire bazamuke ndetse babone ubushobozi buzajya bubafasha kujya haba muri studio haba se mu ma repetition aho bajya gusubiriramo indirimbo zabo n'ibindi byinshi n'ubundi buryo bwinshi butandukanye murabizi ko mu buzima umuntu abakenera twinshi. Reka rero tubashimire cyane hanyuma kandi dusabe na mama ko yakwegera hano tukaganira nawe. Mwakoze cyane. Kandi gashya kose muzajya mubona mujye mumpamagara shanze rwose turebe sibyo rata Fabio uzajya umbwira sibyo. Okay.
Yes, reka rero tuganire na mama Frank ari nawe nyine nyina waba bana bose tumaze kureba kugira ngo nawe agire ibyo atubwira. Gira amahoro. Mahoro. Twaherukana gakera. Yarushize iminsi agaciyemo agahe. Uyu turi kumwe ni mama waba bana bose twasuye uyu munsi. Turagira ngo nawe atubwire uburyo aba bana impano yabo ayibona ndetse n'uburyo abitera inkunga cyangwa se abatera inkunga kugira ngo bagire urwego bavaho ndetse n'urundi bageraho. Gira amahoro. Amahoro. Abagukurikiye kuri Afrimax TV wababwira amazina n'ubundi. Amazina yanjye nako impahereza iki. Aha, akaba ari na mama Frank nyine. Aba bana mu by'ukuri ubushize tubasura mwatubwiye byinshi uburyo byabanje ndetse kubyara umwuka mubi nyuma yuko bavutse bameze uko nguko bameze, ariko mu by'ukuri ikigaragara nuko bafite impano, bafite ubwonko butyaye, bafite impano zibarimo, kandi wowe nk'umubyeyi wabo nawe hari ukuntu ubibona. Muzikurikirana mute, mubafasha gute kuziteza imbere? Kuzikurikirana rimwe na rimwe ndabahimbira cyangwa senda nabo babahimbye hagenda mbakosora namara kubakosora none bakayandika neza bakayirepeta nanjye nkabafasha kuyirepeta nkabarepetesha noneho narangiza n'ubundi hari umuntu watwemereye kudukorera album bakajyayo bakazikora dufite iminsi tujyayo tukagenda nyine bakazikora ariko iyi ngiyi isohotse yo twayikoreye kwa producer Element nibo baduhaye ubufasha bwa mbere yego baduha ubufasha ndabashimira cyane barakoze Imana ibahe umugisha tutagira turayikora n'ubundi amashusho nayo ni umukobwa uba hanze wabonye ikiganiro cyabo yumva aragikunze yumvise ukuntu baririmba yumva ni byiza yemera kubakorera amashusho yitwa Aline Imana nawe imuha umugisha ubwo nyine yabakoreye amashusho ikaba indirimbo yararangiye uyu munsi ni mugoroba irajya hanze yego. Kugeza ubu ni nk'izihe mbogamizi ugihura nazo mu kumanaginga aba bana ndumva ari wowe ubafasha mu guteza imbere impano yawe? Imbogamizi za mbere ngira ni amafaranga kuko urabona kugenda tukorera Kimironko amatike ni menshi kandi nanjye mu by'ukuri ntago navuga ko mfite ubushobozi bwatuma mbikora birangora mbese imbogamizi ya mbere ni amafaranga no kuba nababonera imyambaro bajyana muri aya makripu n'ibiki byose ego. Papa wabo ese we abibona ate? Arabashyigikira ese? Hari ukuntu kwa kundi bana baba bafite nka repetition tuvuge uyu munsi bagasaba uruhushya ko bagomba kujya ibunaka nk'aho Kimironko tubwiye, ese papa wabo hari uburyo bwo ari bwose abashyigikiramo ku buryo ubona nawe ashimishijwe n'impano z'abana? Kiragoye kugisubiza. Okay, nta kibazo. Aha, ukurikije uko babona nk'umuntu ubana nabo umunsi ku wundi, ubona ku ruhande rwabo ari izihe mbogamizi bafite? Ubwo ni ku ruhande rw'impano zabo. Ubona ari iki kisa nk'ikibazitira gishobora gutuma batafata umwanya uhagije wo gutekereza no gukuza iyo mpano ibarimo? Icya mbere kibagora no kuba babona ibyuma byo kurepeteraho. Icyo kintu kirabagora. Kindi no kuba babona umuntu ubafasha nyine ku buryo bwo kugorora amajwi ego birabagora. Cyambere kuba babona ikintu barepeteraho n'umuntu wabafasha kuko urabona nabo ubwabo ibyuma ntabyo bazi bakabona hari dusete dutoya bakabonye byaba byiza na gitari bikajya bibafasha mu buryo ki babona kurepeta. Ikindi kibagora ni ahantu ho kurepetera. Urabona barepetera mu rugo n'ubundi bari mu mirimo, niyo repetisiyo yabo nta handi tugira tujya kurepetera. Yego.
ni mu rugo kwa kandi bari kozo twombo barepeta umwe ari gukubura barepeta mbese nawe urumve repetition nyine irasekeje muri maki nko umubyeyi wabo wumva ikifuzo cyawe ari ikihe tugane no kumusozo ikifuzo cyanjye umuntu waba afite umutima wo gufasha yafasha kugira ngo ababana bazavemo icyo bifuza kuzaba cyo kuko ngiye intombero yabo uko byagenda kose ntago namenye ibi mu mitima yabo ariko mu zukuri nabo ubwabo mu bitekerezo byabo mu mvugire yabo bifuza kugera kure ubwo rero babafashije nabo bakagize inzozi zabo zikazasohora no kuri kose Imana yazabaho umugisha nabo yego Okay. Hari abari gukurikira ikiganiro aka kanya bashobora kuvuga bati rwose abo bana bafite impano ubwo tugize amarwe tubonye mama wabo ese uwagira n'icyo ya murusha cyanyura mu buhe buryo ngira ngo watanga mu murongo wa telefone ariko mbere yo gutanga telefone turagira ngo tugaruke gato kuri icano yabo batubwiye bafunguye wasanga wenda by'abana hari ukuntu bayivuze bitari byo cyangwa se niba ari byo batubwiye ko bafite cyano turagira ngo tubwire izina ryayo unatubwire ibikorwa bajya kuyifungura ibyo byose nk'umubyeyi wabo wari ubizi nibihe bikorwa bateganya bazajya bashyiraho durabazi tubwire amazina y'iyo cyano Amazina ya channel YouTube channel ni Hormes Rwanda no Instagram ni Hormes Ranawa Yego noneho rero izi YouTube bajya kuyifungura nari namaje kureba impano ziri muri bo bona afite impano nyinshi kandi zitandukanye kandi mu byukuri Imana ibashyigikiye n'abantu bakabashyigikira bizazagira umusaruro uko Fabiola akina filme mbese ubona ari ibintu biri muri we birimo maraso mu imbere rwose pe rwose ubwo no kuvuga ngo haramutsabonetse ubushobozi numva yazajya atangira gukina izo filme noneho tukazishyira kuri yo YouTube channel avuga n'imivugo noneho na tukayishyira kuri yo YouTube channel niyo murebye mbona n'impano yo ya za hip hop nayo ubona iri muri we ehubwo rero nabyo nkavuga ngo nabyo mbese nabyo byazajya mbishyiraho bano nabo bararirimba na Frank na Karate yes numva rero ndamutse mbonye ubushobozi ibyo bintu byose byazakorwa none bikajya bijya kuri izo ntuza zabo yego kuri izo mboga nkoranyambaga zabo yego okay noneho mwatanga umurongo wa telefone ushaka kugira ibisobanuro byinshi akenera cyangwa se ubufasha runaka atanga ku buryo yayifashisha yego nimero yanjye ni 0789 73 6 2 9 wayisubiramo 0789 73 6 2 9 murakoze cyane kandi ndashima cyane Afrimax kuba yaradusuye bwa mbere ikaba yongeye kugaruka Imana ibahe umugisha kandi ishima n'abantu bose ku nkuru ya mbere baduteye inkunga Imana ibahe umugisha nuko turabashimiye namwe kandi no kuri inganzo ikomeze ibasure aba bana bazatera imbere nicyo tubifuriza murakoze cyane ndabashimiye mwese rero inshuti bakunzi ba Afrimax TV hano naho turi gusoreza iki kiganiro aho twari twasuye mama Frank ndetse n'aba bana bose bafite impano zitandukanye kuririmba gukina karate ndetse n'amakinamico n'amafilme nkuko mama wabo abisobanuye reka twizere cyane ko namwe abakurikiye Afrimax niba hari icyo mufite mushobora gutanga mu gushyigikira impano z'aba bana mushobora kunyura kuri uwo murongo umubyeyi yatanze ndabashimiye mwese abamaze gukora subscribe kuri Afrimax TV kuri wo utarayikora akaniko kanya mbere ya mwibara ritukura ndetse no ku ruhande kuri iyo nzogera mbundi ibiganiro amakuru udushya dutandukanye Afrimax TV yaguteguriye bikakugeraho buri mwanya nitwa Innocent Valentin Muhirwa wa Muringa Imana y'i Rwanda ihorana namwe